Ikimero cyawe bari bakibanzaho cyane koko, wagaragaje ikimero Numvaga urakabya. ari ikibero, kumbi ni ikimero. Nivugiraga ikimero ngewe. Okay, Wagaragaje sorry. ikimero urakabya, bantu bati: "Eh, iki cyose ni icyawe." Ingaruka wenda mbi ku bagore cyangwa ku bakobwa bafite ibibuno binini ni iki? Ni ibihe bintu bibi nyine Ingaruka bibabangamira? za mbere, iyo wicaye kuri toilette zino zo mu nzu, ntabwo uyibona, biravunika. Uzamugwaho azaba agushije ishyano. Ese urimo ni ibiki? Rero uruha vuba kuko ikibuno kimwe Kirarenga. cyaguye hirya n'ikindi cyaguye hirya. Eh? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri? Icya kabiri, kubana amakariso. Reka nkubwire iby'amakariso y'abakobwa. Kanyarenze. Ikintu uzageraho mu buzima bwawe ugatuza ni urupfu. None se watuza ute nta rupfu ufite? Isi wayiture hafi isi, wigeze ubona uwaturije mu isi? Banza umbwize ukuri, ninde waturije mu isi uzi? Ese ubu abakire ntibatuje? Ngaho mbwira umukire utuje, mpite nkubwira ibibazo afite. Ntabwo ngiye nshaka kuzarongorwa na bino bisaza birwaye za rubagimare kubera amafaranga yabyo, ibyo narabirahiriye. Umuntu akakujya asusumira ibyumva. Akasogokuru ukamubwira uti akaza asusumira, yaba nta n'ikintu wumva, ubuzigo bugiye kumara iki? Sogokuru koko. Ngo yego mwana wanjye, ngaho ngaho. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Gusa si ko dufite gahunda yo kuzuza miliyoni y'abasubscribers mu gihe cy'icyumweru. Siko muba muri kuneza twaduca utu wese. Yii! Ya! Reka twikomereze gutya. Nzarya make ariko nshiringane n'akana gafite imyuka. Gafite n'amafaranga n'urukundo. Ayo zaba abana bafite imyuka nta mafaranga bafite nayo rwose, reka kubarenganya aba batipe ntayo. Ntiwagira imyuka n'amafaranga icyarimwe. Ntabwo byakunda. Umuntu uzasanga afite umufungo we, ewa ni ibintu bijyanye n'imyuka ntabwo biba birimo. Ureshya n'inkondo y'umura, sohoka bale. Bameze nabi, banakorora igikororwa buri kanya, baciragura. Abanahuze. Abanahuze ari guhiga y'amafaranga. Navukiye mu buzima bwiza ma, namenye ubwenge asanga iwacu hari abakozi bangaburira, bandirimbira ngo: "Mama we, hari ikijumba uhirimana nacyo, dore uko undeba." Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Viewers, apologize, I'm continue. Ni ukuvuga ngo uretse yuko wenda abantu bashobora kukubeshyera ngo uri mubi, ngo ibiki n'ibiki. Ubwiza bw'umusore ni gutya. Ufite amabuno mato yirinda gusura. Umugore aryoha mu buryo utajyanya n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Nicyo kintu cya mbere ku isi Imana yashyize ku isi kiryoha. Kiwerewere. Tugiye guhaguruka udahinnye amavi, urabona ukuntu umeze. Yego, gutya turambuye. Wowe urahaguruka, ni ukuvuga ngo udahinnye amavi uhita uhaguruka, uhita uhagarara. Gute? Tugenda, ibyo biroroshye ngibyo, ahubwo nkahagarara. Twagiye. Icya mbere ni ibikorwa. Twagiye, rimwe, kabiri, gatatu. Unere ikintu ushaka nagufashe gutya. Ngare, nkubita aho ushaka. Nkubita aho ushaka nagufashe gutya. Urumva uri tayari? Tanga mikoro y'abandi. Nkubita aho ushaka. Yego. Urumva uri tayari? Yego. Rero urebe va mu mbasi, va mu mbasi. Yego. Ibaze, ni ibaze n'ubundi ushyira muri logique yawe, reba umuntu bavugaga kuriya, n'ubundi imbaraga zitera inda nazikuye he Sara? Aho mutera inda mugende muzibatere, njye ntiyafata. Ibanga ni irihe? Ibanga ni ukwirinda, ukamenya abantu, ukamenya ahantu abantu muri kumwe, ukamenya abantu muciringa. Uzirikane ko habaho ibishuko, hakabaho nuko umubiri uryana. Umubiri uraryana ariko ukurya nawe wawushira. Oh, haleluya. Ibi ni ubutekamutwe. Ntabwo ari gutenda bisaba imbaraga se. Ariko rero ubu byagusabye ingufu nyinshi atari imbaraga. Ariko sabe umuriro Imana iguhe umugisha. Rire bobo. Ariko uyu muriro. Rega ntabwo ndi bugire ubwoba. Uzi impamvu nahaguruka hano ndi kuvuga ngo ariho gafaranga? Na Yesu ubwe, umwana w'Imana, Imana ubwayo yaraje ntibayemera. Nta nubwo ndango nkomveka abantu ngo bakubiteho komenti zivuga ko ndi mukuri, zivuga ko ndi Imana, kuko n'Imana ubwayo ntibigeze bayemera. Yesu aruhura kuko ndafashijwe. Sabe mvugira ngo umuriro. Umuriro ze kubera iki? Mvugira ngo umuriro. Umuriro nyine kubera umuriro wake. Ndimo ndagenda mu muhanda. None se umuriro utandukanye na Mwuka Wera cyangwa Roho Mutagatifu? Nanjye mvuze mu ndimi sha. Ora bava sonebeke etekini bova kanyarenze. Umubiri wakurya utawushima itikubye ku muhungu abandi umubiri wakurya. Umuntu mwamutavuganye, umuntu mwamutaziranye, urumva umubiri ukurya wawushimye wawushwaratuye. Wishingaje urayigutera da. Umubiri ntiwakurya. Waba wicaye gutya nicaye. Umuhungu abandi yicaye muri metero 2. Nta ntimujya muvugana. Nta hantu muziranye. Uwo mubiri wakurya ugushaka iki? Imibonano mpuzabitsina muyikore. Oya. Ariko ikigiye. Ariko nayo bayireka. Oya nayo biraryoha. Ngwino dusomane ni aha ruhuzande ku izina rya Yesu. Utanera ikintu. Ushaka kumureba gusa ugahita ukurya gusa. Keretse wawushimye nawe. Wamurebye gusa. Ariko umuhungu wareba umubiri ukakurya ni Jay Rwanda. Aho muri Kigali ni bande mu mubiri umuntu twareba umubiri ukatubyara. Ati dushime ko tujye kuguhureka twasubira mu kwicundi wawe. Ariko nugaruka mu macyazo hano wambaye iyo sitinye y'umugore wawe. Urahura none n'agahoma muya turagukubita imiyaya tugatuma yamabasheza kote atura tubona agahoma muya aho kwari twebwe. Wumvaga se ihumura gute? Iyo suta wari wambaye ku mazuru wumvaga ihumura gute? Kubera yuko niyo nari gufata ikintu akantu k'akaringiti nkapashamo nkashaka ku munwa wanjye navuga ati ndebe ko natambuka njye gushakisha ubuzima. Wumvaga ihumura gute? Wumvaga ihumura gute? Warahumeka kuva mu mazuru ukumva n'ihumura. Kada ahomekereka mu musatsi n'inyuma. Ubwo bwonko hano mu mutwe hari hajemo itutu gishi cyane. Kivu ya makende makaki. Kiwerewere. Itutu ubwonko bwaba nka parariza. Gati ningira mariko ngaba mbarenze mwagera imbere ndagakoramo. Bashaka banyice. Yashaka banyice. Bari wambaye isiti ya ku mazuru. Ariko aho uvuka niba ari mu batindi, niba ari mu batebo. Ubwo nageze rero kadogo mbona bashubije inyuma bamwe ati subirayo. Ndagenda sanga umugore uburiri byose yabitembaguye hejuru hejuru arimo arashaka yasitinye ngo yambare. Ate kuvuga umuntu nyine witanga agatanga ubuzima bwe kugira ngo abeho, ko buriya ugaramiye umugabo Agwaye 1000 cya 20 cyangwa 500, biba bishatse kuvuga ko wowe uba witanze. Wagira ni nkugeza mbyaye ndagapfuka. Umutipe wa nereta ubu byamugora sha, byamugora. Ni kwa kundi uraruhinga tu bugake. Njyewe ndi indangamirwa, ntabwo ndi indaya, na leta izabikurikirane. Komeza tubwire iyo nkuru. Ndi umumama w'abana batatu, leta nayo izabikurikirane. Njyewe nkora mbishaka, kandi njyewe ngabanyiriza abagabo umusonga. Kakubitwa n'inkuba. Nzovu, uzi ko ziriya nzoga ziguhindura ikiremba? Azira na gukona. Muri make uri babandi bita indaya. Umusonga ugabanyiriza abagabo se n'umusonga umeze ute? Nyine umugabo iyo imboro ihagaze igashyukwa. Ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe, bakadorodaninga ibintu mba nashizeho. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Wa, byiza cyane, kuraje, kuraje. Limoni parankwi. Isa 12 kuryama byananiye. Bonjour dale, ese waramutse ute mami? Njyewe ibintu ni insazi, slowly slowly ntibigira intambara. Je t'aimerai baby, tu es ma vie. Mona Lisa, love you, I love you baby.